Byacitse, biba byavuyemo. Igitekerezo cyanjye rero nari nshaka kugira ngo ugezeho, umenye mission, umenye n'ukuntu hano mu rugo tubaye. Nkaba rero nayo ndagira ngo aya mafaranga uyongere, dutume Cyumbati akawunga. Ariko se nibwo nyiza ubu koko? Urumva hari amafaranga nawe nazanye? Yego pe, ndabashimira nk'uko wabivuze, nijoro nariye ndahaga. Barasekura ni ukurya cyangwa no gutema? Umuntu aratema kuko arya, aratema. Yego, uraseka. Aratema se? Ariko nta mukobwa, matungo baba bari gutemagura. Buriya si cyo bakwirukaniye? None ntabwo waka Ku kuntu uri umukobwa nkawe ukaba urya kuriya, ntabwo byavamo nakora. Ntabwo ndya cyane, mukuru wanjye. Oya, ntabwo Urabizi byavamo. koko ndya cyane? Siko numiwe. Oya, ahora arengera, ntabwo ndya cyane, ndya biringaniye. Oya rwose, iyo nda yawe si ihingira. Ahubwo Si ihahirwa n'ihingira. Ayo mafaranga yaraye. Sinakubwira cyangwa ufite n'ikibazo cy'amata? Ntabwo numvishe neza. Nakubwiye ngo bya hano mu rugo ugiye kunyongera amafaranga utume Cyumbati akawunga. Impamvu itumye mfata umwanzuro wo kumutuma akawunga ni ukuntu nabonye utemagura. Aya ni angahe? Kandi rwose ukuntu utemagura ntabwo byavamo tudahashyuye ibiryo bishyitse. Wagenda ukagura ikiri kiro se aha. Kuri wanjye nta mafaranga nazanye pe, nayo pe. Nayabonye. Ni amafaranga nazanye. Nayabonye ntaza. Wayabonye, nayo nazanye. Ntago wava iriya ngo ujuje kwa nyirantambara nta kintu witwaje. Kandi ikindi, imyenda yawe yose nagusaba inote z'1000 nazibonye, za 2000. Tore rero ku mugabo ubuzima, aya mafaranga yanjye ni 15,000, kandi umufuka w'akawunga dushaka muri uru rugo uragura 19,000. Genda rero ufate muri ziriya note uzane 4000 twongere ubundi tumutume. Ese burya wagiye no kunsakira mu myenda? Yes, nabwirwa n'iki se niba nta kintu kindi twitaruza nyine? Bahita. Reka abantu baza baganya bazana n'ibibazo ngo nimusubira mutarateguje, ntabwo umuntu apfa kubivuga. Wayabonye arimo? Uze ndi kukubwira, nayabonye inote z'1000, za 2000, sibuka ahubwo. Aho ndahakanye, ni amafaranga wabonyemo. Ahari njye kuyizanira. Ngaho genda. Njye ndi kuyizanira. Genda uyazane, niba uzi ko wayabonye genda uyazane. Njye nyirantambara amenyeye gutegeka, nayabonye amafaranga, inote za 2000, iz'1000. Simbuka uzane amafaranga ahubwo. Gira vuba se. Genda. Gira vuba. Kagenda. Sabaririze no ku gasozi, ngewe ngo ni ukuri mwene mama nta muntu ujya mvugiramo. Ngewe buriya ku gasozi baranze, basanzwe bazi ko iyo mvuze ariko nitwaza ngo uri mwene mama, mwene mama se, mwene mama kenyera zikubone yavamo se se kutagira vuba. Mukanza ndahariye. Ariko nawe ntanze ni menshi. Aha bwakira si amafaranga washakaga, ayo nangahe? Ese ntureba ko mba mvuga ibyo nzi? Mba mvuga ibyo nzi. 15, 16 na 17, 9 garuzuye ambo. Ubwo rero usigara ureba utwo ukora hano nk'umukobwa mu rugo, ndabona ibintu byose byandakaye aha ntabwo biba biri ku murongo bisheze nk'umukobwa. Kandeba Cyumbati mutume. Eh, nta kibazo. Bikore, bikore sha. Eh, reka mbikore. Eh. Cyumbati, Cyumbati, umunsi rero buriya ndabona ibyo urimo tugiye kubireka. Urabona ntabigerereye. Rwose wakoze uyu munsi sha, urarya iby'ukuri. Hanyuma rero urabona aya mafaranga, urabona twabaye umuryango, mwene mama haje hano, ntabwo twakomeza kuza tujya indagara n'iki byose abonye atemagura. Tugomba guhindura tugahaha byinshi. Ibyo byo. Aya mafaranga rero ni 19,000 yabaruwe. Rero nawe ugiye kugenda uyazanemo umufuka w'akawunga. Kamwe? Ariko hariya abonye. Uriya mukobwa uburyo nabonye arya. Hano nawe yashyizeho umusanzu n'aya mwatsi, si ukubizi yanjyamana njyewe. Ese reka mubaze. Ntabwo wanjyama. Uriya urabona atarya nk'umuntu ufite ibitega mu nda? Banza nacyo bamwakanye. Agaburira. Ariko ntacyo, reka dusuzume turebe. Umuntu Washyizemo arya ubufatanye. Umuntu arya arimo nk'urimo guhunika. Urabona ubwo hashyizemo urufatanye niko bizakomeza. Uyu munsi mwatse bine, iyo utanze wamwaka n'10 agomba gukora basimbuka. Oh, ndazana nka ka kandi njya nzana. Ntore nka bya bindi. Oya, humura. Ndaza kwikoreye Dore neza. rwose uyu munsi. Oya, nta kibazo. Tebuke. Rwose umva, ndakora uko ashoboye kose. Kandi nutazana akanozo urambona. Eh, Uzana akanozo, nta kandi ko kwa Nyirangarama nimero ya mbere spécial. Ubwo se ninjye njiji noneho utakunda akanoza? Ariko sha. Simbuka rwose. Hewe, ndabizi nta kandi wakamira. Ndabuke. Sawa. Uhahira abana. Yubati! Yo! Subira inyuma tuvugane. Hey! Ubwo mubi. Umva, ni byiza. Amakuru. Uri kuhanya se, uri kwerekeza he? Shangi hano kuri Nyirangarama, mwana, kugura kawunga yo kanoza. Eh, kariya kanozo numva bavuga. Mbese ntabwo urakarya? Ah, kararyoha, karagenda kagashya, kagahumura. Uzi iyo nkatetse kuri uyu musozi, urukarango rurabazibiranya. Nanjye narakarenze, avuga nti nuko utarakarya. Niyo mpamvu ushaka ufite amatuza ashaka. Eh, karanyuze. N'iki. Karanyubatse. Cyarazi. Uri kubyibona se nawe mabe? Ahubwo se hari akantu nyine nkuhamagariye rero, buriya wanshakira umuntu w'umusherisheri. Ubusheshere muri Reka reka, imirima se y'imirima igira inyungu? Oya, ni indi mari ikomeye cyane. Nyine mbwira njyewe. Ntabwo wayishobora. Ibyo ni ibiki? Ntabwo wayishobora. Ariko uzi ko nagurishije inuza ya mari? Cyangwa se reka mbwire ntuza, mbwire Rudoviko. Oya, Karori. Karori se ko nawe yishyura atini? Kazungu wowe ntumwumva? Kazungu se, Kazungu nawe ntabwo agenda yishyura neza. Se ubundi iyo mari ni bwoko ki wayimbwiye ubu nkinanirwa, ko mfite amafaranga ko zitasanga? Kandi reka nyikubwire, ubundi ngewe mfite pompuruta. Pompuruta, reba cya kintu kiba giteretse imbere ya nuza ya gitifu wacu, ni umuntu ukibona. Bayita kompiyuta wanjye gira. Iyo ngiyo. Yayindi Rero bandikiraho gutya. Eh, agenda akanda icyo hakurya kikaruka urupapuro, bagahita ruguhereza ngo usinye. Urayifite? Ndayifite. Ese ko waretse nkayigurira? Ese urayabona wowe? Ndayabona nyine, ubwo se. Ubu urabona 200,000? Magana? 200 urabibona? Akira, ubwo ndakurebera akazi. Oya, ngwino nkubwire, ntabwo wahakana ikintu utakirebye. Oya, ngwino tugire mu rugo. Ese wagabanyije makenya? Ariko se tugenda uragabanya iyo wakibonye? Wamagana. Eh? Urayifite neza cyangwa urambeshya? Ngenda kubwiza ngo ngenda ndayifite. Iyo mari ntabwo yacika. Iyi mari ngenda ndayifite. Uzi ko n'amafaranga nari ngiye kugura kawunga nahita nyaheraho? Oya, wayaheraho. Impamo y'Imana. Ah, naho ubundi wowe Cyumbati. Iyo mari we. Birahabutama, ariko ntacyo, ningera mu rugo ndareba ukuntu ubundi rero si agafumbire ko ari uko wenda baba bagira. Ariko sha, abantu bagira kwita amazina. Umuntu witegereje amabyi akavuga ati: "Aya ni amabyi." Sha, urasa nkayo kavuga we. Mucombe, Mucombe, umva sha, umva. Ariko sha, ako sha, ujya nyongeza sha, ntabwo twari duherukanye. Amakuru, amakuru. Ako ujya umenya yuko mba ndi nyogokuru wawe? Oya da, aho ngaho Ni kaka wawe ye. Oya, aho ngaho urabeshya. Uri muramu wanjye. Ntabwo uzi ko utunze sister wanjye? Utunze mushiki wanjye. Harya niko biba bivuga. Uri muramu wanjye wowe. Ahubwo se amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza sha. Reka, reka. Ibintu by'abasano harya bimvanga imbura, nzi ko ni nyogokuru wawe. Reka da. Yego. Ntabwo ari byo, wowe uri muramu wanjye. Ahubwo se ndakubaza. Yego sha. Rya gare ryanjye warishyize. Dore ibyumweru Yego. bibaye bingahe? Bibaye 3. Ariko se reka nkubwire, buriya njyewe rero nagize ngo wanarimpaye, urambwiye ngo nimbye akanyenga kugira ngo warimpaye sha. Ntabwo naguhaye igare. Nari nagutije ngo ujye kubura akanyenga. Uranze koko, wigize igisambo. Ubwo se igisambo reka nkubwire, igare naritije Cyumbati, urumva? Yego, ndabyumva. Narimutiza, ariko sha sinzi Cyumbati impamvu atamba igare ryanjye, urumva? Ariko rero ririwe mu rwawe, ntugire ikibazo, igare rirahari, urumva sha? Umva, ako se. Ndebe ako uranze urananiranye pe. Mba naburaye Va ku mabere. mbuto z'abandi. Mba naburaye mabere. Mva nkubwire ntarakugurira akantu ariko ese urako nambaye nabi. Mba naburaye sha. Mba mbayeho nabi se. Ntarakugurira akantu ahubwo reka nkubaze. Koko se Reka nkubaze. ntirirwa nasamira iyi. Mushiki wawe ubona tumufashe nabi. Mushiki wawe nawe nta. Tukugurira amatera urayigurishije, ibikoresho byo mu nzu nta safuriya ukigira, koko urahanze ubaye mafuti mu mudugudu wose. Mbese nawe ubundi wagize ngo cyumba ati jyewe ni ukuvuga ngo iyi kompiyuta ni ukuyikoresha neza. Iyi ngiyi ni original. Ni ukuvuga ngo abantu bazamo neza nta. Aha urayivuga urayizi wowe. Iyi ubundi ni original, ijya kumera nka telefone yanjye ukoramo gusa. Uko nawe urimo. Mwese ntabwo uri kumbonamo, dore nawe ngaha aho ngaho. Siko nanjye ngiyemo we. Se kurebe. Oya. Nanjye Ririmba. ngiyemo. Oya, noneho ririmba, noneho urebe ukuntu irahita ibifata. Ririmba turirimbe turebe. Akira ako sha. Umva ngenda arenze. Rwose narenze yuko uri umuntu w'umuswa. Oya, ngenda arenze. Buriya amafaranga urama nayo twe twavuganye bitewe n'uburyo ushima, ntabwo 200 nkiyemeye. Ibihumbi. Nese urabona ariko reba nawe, ntabwo uzongera kujya mu baturanyi ngo ujye kurungarungayo ngo uri kureba y'amashusho. Njye impamvu njye nyiguhaye ni uko uzi ko umukobwa wanjye yampaye n'ikindi gitelefone. Ese wampaye? Oya, iyi ngiyi ni ukuvuga ngo ibasha gutuma ndeba ibiri muri gukorerwa muri Amerika. Ubu njyewe mba nicaye hano, nicaye no muri Amerika. Ako sha, wabyaye neza sha. Oya, nabyaye neza nyine, kubyara kubyara neza. Rudomo, tuguriranye kugira ngo ngende nereke nyirantambara ko nanjye nkaze, urumva akureba ukuntu umuntu ugatuma ivumbi, ugatuma ivu, ugatunga utunze na ntuza. Ni ukujijisha kugira ngo batazanyiba. Ubu waba ufite iyi pompiruta ukambara neza ntibakwibe. Uriya mugani ubwo njye nzajya nyibika hehe? Hariya muri iriya nzu ntabwo bazayikwiba. Utayiseguye se wacyuriye wasarura ingonera. Ha! Ariko ubundi uzi ubundi uri umuhanzi ubundi. Mfasha nzahita mbyiga. Wankorera mu nganzo nkwereke ugatunga, nkorera mu nganzo, kora mu nganzo. Uriteguye? Ehem. Kutaririmba noneho witegure, witegure, tangira. Nta kintu cyaruta ubuzima. Yo. Buri wese agomba kubaho. Yes. Iyo ubayeho nabi, Yo yo yo. ubuzima urabuzinukwa. Yewe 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 yewe. Ubayeho nabi, ubuzima urabuzinukwa. Urabuzinukwa he. Ubuzima bwacu, nshuti yanjye, bukomereho. Yes, bukomereho Cyumbati. Bukomereho Rudomoro. Bukomereho nawe Cyumbati. Bukomereho Rudomoro. Bukomereho Cyumbati. Bukomereho Mafuti. Yo. Kiriya kintu gisekeje. Ngiye kuvanga wowe. Kandi Cyumba Noneho. wumvaga ko bijyana. Cyumbati byagendaga. Na Rudomoro. Na Rudomoro bikajyana, injyana ikaba imwe. Ubwo wabaye umuhanzi ukora aha ngaha. Ibi rero bigiye kuza bigufasha kugenda bibihuza, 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 bibihuza. Urarimba bikihura. Birahura. Noneho aka ngaka niko gahita kabibika akuri kubona kano kameze nk'akanyenyeri. Nk'akanyenyeri hano. Nk'akajisho. Nk'akajisho kari kurengezamo. Ubu ntabwo byahita bikora ku manywa, ikoreshwa n'umurasire w'ijoro. Uri kumva wabaye umusirimu. Nangahe se sha? Noneho ubu na 200 sinkiyemera. Ni muri 300. Urumva nayakura hehe? Umva nkubwire, dore amafaranga afite imbere n'inyuma, urumva? Angahe se? Ni 9000. Ibihumbi? 9. Ubu wabaze neza? Ni 9000, ni ukuri kumwe. Ubwo rero njyewe 19. Ubundi warize. Ni 19. Karindwi gukuba karindwi ni kangahe? Karindwi. Ni karindwi koko. Ubu ni 9000. 9000 se gute? Ah, reka nkubarire ariko. Nyine fata ibyo 5. Reka nkubarire. Fata ibyo 5. Ibi ni bingahe? 5. Ibi ni bingahe? 5. Ibi ni bingahe? 5. Ibi ni bingahe? Ibi. Ibi 2, ibi ngibi. 2. Ibi ni bingahe? 1000. Ibi ni bingahe? 1000. None ufashe ibi ugashiraho ibi ugashiraho ibi ugashiraho ibi ugashiraho ibi ugashiraho ibi ugahita ukuramo ibi, birasigara nangahe? Ubwo uri kumva urahita usigara nangahe? Sigara angahe? Angahe? 9000. 7000 ugateranyaho iki 1000 bikaba 8, ugateranyaho iki 1000 bikaba ibihumbi bingahe? 10. Bita biba 9. 9, 9. 9000. Ubwo ni ibihumbi bingahe? 9. None se koko Cyumbati, 9000 bitaguze n'igitebo cy'ibijumba, uri kumva ariyo nakugurishiriza iyi pompuruta imeze gutya? Reka nkubwire, tusanzwe turi inshuti, ukangusigare mangahe? Ndagusigaramo 5 niyo nawe. Oya, 5 nimba ari 5 wakwakira amafaranga yanjye nkigera. Oya, subirana amafaranga yawe. Ese ubwo ngaho nyine mva nkubwire none. Ibyo bintu uri kumbwira ukumva byavamo? Ariko si uko waretse nanjye ngatera imbere. None ubwo uri kumva urama ngahe? Kugira ngo ntuza kugira ngo tugurirane. Mbese ibyo byose umugore ajya kubibabwira, urumva ko mwese wagira ngo babanyaye mu kanwa, ajya kubikubwira ibyo mu rugo. Ubura hari igihe, urumva, buriya hari igihe ngena n'ikibazo, hari igihe azajya anakubwira n'uburyo mutikura, urumva? Reka nkubwire, yewe we, nibutse kandi kantu, buriya nureba nubwo ajya nkubita, ariko sha yewe we. Niko se buriya yakukubita? Uzi ukuntu Wagenda mwize, nigeze kumuzanira twaramwirereye. amasaka aramvuyanga. Reka mubwire akantu ngewe, akantu kanshimishije ejo bundi, urumva, ngewe ajya ankanga kankubita, ariko hari Rafiki, kubera ko duturanye, Rafiki yaramunkubitiye, urumva? Reka mubwire, nari mvuye nyine mu kazi, urumva, nkigera ku muryango, numva umugore ngo ah. Ndavuga ati abaye iki? Noneho sinzi ukuntu nakuyeho akurya gutya, mbona Rafiki arimo kumukubitira gutya ku buriri, amukubita, amutikura, amukubita. None dore ikintu cyanshimishije, umugore ajya nkubita nambaye imyenda, ariko Rafiki we, urumva, yamukubitaga yambaye ubusa, bose bambaye ubusa, aramukubita, nanjye ndagenda inyuma ndafana, ndavuga ati Rafiki, komeza, komeza, aramukubita we, yewe we. Uretse ngo Yego, mbaza sha. Ubwo inshingano z'urugo ujya uzikora? Inshingano z'urugo? Yewe data, ahubwo mushiki wanjye yaranagowe. Yaragowe. Mafuta aranze abaye mafuti koko. Oya, reka nkubwire, yewe, ibintu byose wambwiye utanyibagiza, wanyemereye akantu tugende. Akantu se? Nari ngiye kuryama pere, urumva? Ibintu biriho. Ariko Ibi ni igishiki cyawe umururumba. bagikubitaga cyambaye ubusa, cyambaye ubusa. Oya, ariko nawe wisubireho. Bakagikubita. Wisubireho rwose. N'umugabo ntabwo bamutwara. None hari akantu ntarinze kuri Rafiki. Uzi ko usujya ubona abantu bafite imyate hano ku birenge? Rafiki arimo kumukubita, amukubita amuryamyeho, mbona ikintu cy'umwate hano mu kibuno, afite urugo Ariko rwatsi. se mu cyaro nuko mubayeho? Tugende tugende wumvire ako kantu. ubisobanure neza. Ajya buriya kwa Nyirangarama habayo ka kantu. Oya, amafaranga arahari, yirinda ku mutima. Ntugire ikibazo rwose. Komera. Nzakugurira byeri, sikuguhe n'5000. 5000 uzagira 10. Oya, 5 nibwo byanze nta mafaranga. Ariko se reka nkubwire, wayimpaye wowe ukabyara we, Sakindi atazagaruka avuga akayitwara akagucucura. Uriya munyagwa agarutse ntiyahita acuca. Oya, ntacyo. Wambwe uburyo yari agiye kugutwara intebe. Ntiyari azitwaye se? Sinazigaruriye hano hafi, dore ndamufatiye aha. Subiza amafaranga yawe. Oya, nta kibazo, nta kibazo, uransigaramo ibyo 5. Ariko reka nkubwire, ugomba kwibika neza. Umva, uraguze, ubundi uvemo n'icyo kibodaboda ushake. Uzi n'ikindi, naho naringiye ubundi bari bantuze kuri Nyirangarama kugura akawunga. Akawunga? Si akawunga, uri kumva utawungutse? Ndungutse cyane. Aha, ibi ngibi noneho ibintu ugiye gukora, bya bintu bita nk'amaporoje, ubu ugiye kuza ubibikamo, uzagende no kwa gitifu w'akagari, kiba giteretse imbere n'icyo bari gucamo. Simbizi se. Akaba arakanze, hari icyuma gicira impapuro, akaba aragiye aragifashe, biba biri guhura n'iki. Ndakizi neza neza. Ahubwo hisha mu ikoti. Noneho igenda uyirereshe bakufate ngo urayiba. Umva se, ntuzagire umuntu ubwira ko nayiguze nawe. Umva we, bika boro, ni inyungu yawe, uzibereho. Kicucu gusa. Ubu si umvanye ntiyaranyemeje, usibye ko nyine nanjye ndi umuhanga. Kicucu kitazi no kubara. 15,000, 19, 9000, nungutse irindi 10, nankubita ibindi 5, 24. Ubundi nabyo nkomeza mbike mpaka. Kanza ahubwo sha.